dushime. Hanyuma dufite urubanza rw'abano bagabo ngo mukwe ntibaririmbye na nyine mutayimba kanyimbo kamoye sivile kavumaje kuri sente. Amen. Icanyuma hano imbere hari umuntu azategura ibintu kugira ngo ashime ugasanga ntabikoze. Rero naratekereza ndani Imana nikora izo nifuzaga. Bwana sifiwe. Haleluya. Uriya kuza gushima ni kimwe no kurekonesa ni ikindi. Navuze ngo Imana ninkorera icyo nifuza kuko bugenda neza nanjye nzagu. Yesu ashimwe. Twese no gushima Imana. Dufite amashimwe mu mitima kugurukundo iteka koze kubwuriya mwana mutoya kubwa Fred mutoya. Ubukwe bwacu Imana idukorera uko twifuzaga. Imana mwije shimwe. Imana yabikoze mu yimpera amashi. Haleluya. Gutegura ubukwe bukagenda neza ntabwo ari ikintu corosha. Haleluya. Babikomeye ubusabwa ibintu byinshi kugira ngo bigende kuko byifuza. Ariko Imana yahagaranye natwe. Bwana sifiwe. Imana ibana natwe mu myiteguro yose. Twahuye n'ibintu byinshi ariko muri byo byose twahuye nabyo twagumanye kwizera. Haleluya. Twizeye Imana, Imana ibana natwe idukora ubukwe bwiza. Hari ukuntu abantu bavuga ngo numvaga bashima ngo Imana, umuntu akavuga ngo Imana amukora ubukwe yifuzaga, gatekereza ubwo bukwe kibaza ubwo bukwe umuntu aba yifuza ni bene ubuhe. Naje numvaga nifuza ubukwe bwiza bushimisha umutima wanje. Rero Imana yabikoze, Imana ishimwe. Cya kabiri turashimira itorero rya Nazarene. Muri abantu beza mwahagaranye natwe. Itorero muri rusange, abashumba, Imana mwinjira baho umugisha. Haleluya. Turashimira urubyiruko, Imana ibaho umugisha. By'umwihariko turashimira korali. Reka tubakomera amashyi menshi cyane. Haleluya. Bamwe mu baririmbyi hari abantu bari bashinzwe gusa kuvuga ku rubuga rwo gutwerera. Mu gitondo bakandika, hari umuntu wambwiye ngo njenge kuva mu rubuga rwawe. Ndi mu kuzuka minota itanu ngasanga hari ama message. Kandi oroha, hari abantu bari muri tele, bari mu kazi. Imana mwinshi baho umugisha mwinshi cyane. Babanye naje kandi Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Haleluya. Cya gatatu ndashima Imana kuba mpagararanye na famiye yanje. Uko mubabona hari undi umwe wasubiye mu rugo ariko turi abantu 8 bose barankurikira. Amen. Ndishime kuba mpagararanye nabo. Natekerezaga ikintu kimwe cyatuma ntanezerwa mu bukwe, ngasanga ari ukuba mu bukwe ndari kumwe na famiye. Ico cyonyine turangiza dusenga Imana, Imana irabikora, ibacira inzira, baraza tubana mu bukwe, twarishimye. Rero ndishimye cyane kuba mpagararanye nabo, hamwe n'umuvandimwe n'umukuru wanje ku Burundi, nawe Imana amucira inzira. Imana ishimwe. Kindi ndashimira inshuti zose wenda badasengera muri iri torero babanye nanje. Hari abavuye muri Amerika, bamwe turi kumwe hariya. Imana ibaho umugisha. Sara, Imana ibaho umugisha, nawe yagize uruhare runini kugira ngo ibirori bigende neza. Amen. Icanyuma hano imbere hari umuntu azategura ibintu kugira ngo ashime ugasanga ntabikoze. Rero naratekereza ndani Imana nikora izo nifuzaga. Bwana sifiwe. Haleluya. Uriya kuza gushima ni kimwe no kurekonesa ni ikindi. Navuze ngo Imana ninkorera icyo nifuza kuko bugenda neza nanjye nzagura microphone kubera kaga ntiyo nzandirimbira. Sinogura gatuti sinzambwiriza.
zogura mikrofone, umugabo azambwira azagura mikrofone, ngure mikrofone imwe, nimbaga ari gwaha muzozo ifata simbizi, ariko kuri ibyo reka mpeze mukecuru ashime, hanyuma dufite urubanza rw'abano bagabo ngo mukwe ntibaririmbye, na nyine mutayimba akanyimbo kamoya sivile kavuma aje kuri sente ucuranga ikinyarwanda ucuranga iswahili. Haleluya. Reka duheze umubyeyi nta wundi uri buvuge, hanyuma babe bategura indirimbo bashaka kuririmba. Navuze ngo nije userukira famiye nawe, ariko reka mwumve ijwi ryiwe. Yesu ashimwe. Twese no gushima Imana. Nayashimiye Imana ku byo yadukoreye. Ndumva yari yabivuze byose, ariko naje kamubwiye ukeya. Ndashimiye Imana kuba yarabanye natwe mu rubanza, ntabwo byari byoroshye. Twahuye n'ibintu byinshi, ariko Imana nyine yabanye natwe, yagaragaje ukuboko kwayo, idukorera ubukwe bwiza. Kuri ibyo byose dushimiye Imana yabikoze. Imana ishimwe. Duheze Imana icubahiro, tuzamuye amaboko, duheze Yesu icubahiro. Haleluya. Mwanya ni mugufi kandi urabona tuvuze turi benshi, umve ko hari n'abaririmba, ariko muratwihanganira kuko nyine nta kundi ibyishimo ni byinshi. Dushimiye Imana kuko duhagaze hano uyu munsi turi gushima Imana ishimwe. Haleluya. Nashakaga ko Arene nawe atambuka. Imana yagiye inyungura umuryango mwinshi hano, mfite abana, mfite abavandimwe, nahasanze ababyeyi, naze nawe duhagararane kuko twafatikanyije muri byinshi, aserukire bagenzi be twabanye. Bwana sifiwe. Shimiye Imana yo mu ijuru yabanye natwe mu gutegura ubukwe bw'abana. Ni ukuri ntabwo byari byoroshe. Narabivuze umunsi dushima hariya, umunsi Fred ambwira ko afite ubukwe, jewe nije wamugwanyije cyane. Ngerageza kumwangira bitewe n'impamvu zifatika zigaragara, ariko mbona kuko bitazashoboka. Ariko abibwiye papa wiwe arabyumva, agira kwizera kwinshi, arambwira nta kibazo, hamwe n'Imana bizakunda. Shimiye Imana kuko Imana yabanye natwe muri uko gutegura. Ntabwo byari byoroshe, murabizi ibibazo twari dufite hariya, ariko Imana ibana natwe, ubukwe bugenda neza. Imana yabikoze ishimwe. Bwana sifiwe. Nibwo bwa mbere dushingiye, ariko nasanze ubukwe bugira intambara nyinshi cyane. Intambara ziba mu bukwe kugeza n'umunsi buca ubukwe buba, kugeza n'uwo munsi akaguma kuba nk'utuntu, ariko ibyo byose Imana yabanye natwe. Imana yabikoze ishimwe. Ndashimira itorero, ni ukuri narabakunze, mwikomera amashi. Haleluya. Hari abashumba, muri ababyeyi. Naranabivuze hariya ubwo Fred yazaga, Fred yadusigiye irungu. Fred ni inshuti yanje cyane, none ni umuntu ukunda kuvuga agasetsa, byakubitiraho no mu rusengero yadusigiye irungu ryinshi. Nagerageje kumwangira mwereka kuko agomba kuguma hariya. Numvaga ko Fred atobaho ntari, niko nagaza numva bitakunda. Murabizi imfura y'umuntu nyine ntibiba byoroshe. Ni inshuti, ni umujyanama wanje, yaragiye ansigira irungu. Namenyereye byafashe igihe kirekire, ariko kandi nkagira ikibazo cyo kuvuga ndetse ko ari umusore mutoya, iyo agiye ese azabona abamurera bazamwitaho, aho ndazava mu buntu bw'Imana. Ariko babyeyi, Imana ibaha umugisha, mwareze Fred neza, mukomeza kumutoza, akomeza gukora umurimo w'Imana. Ni ukuri uru rusengero numvishe ndukunze, kandi Imana ibagirire neza. Kandi nawe ndamushimira kuko yakomeje kwitwara neza. Fred kuva mu bwana bwe kugeza uyu munsi yakuze aba mu bintu by'Imana. Yatangiye ikorari ari akana gato cyane. Shimiye Imana ko tugejeje uyu munsi ashaka, atarasubira inyuma, agikomeje gukorera Imana. Bwana sifiwe. Ndashimira Imana ko mpagaze hano n'umuryango wanje. Yesu yangiriye neza, ntimureba ko tuberewe. Ni umugisha, ni ibiva ku Mana, ntiwobyihesha. Abana n'Imana izibatanga. Shimiye Imana yampaye urubyaro. Ubundi kandi nshimiye Imana ko twese twabaye mu bukwe bwa Fred. Iyo bitaje gukunda kaza njenyine abana bagasigara, sinzi uko nari kubigenza, ariko Imana yaduciriye inzira mu bintu byari bikomeye hano. Twarabivuze tuza tuba mu bukwe, Imana yabikoze
ishimwe. Ndangiza ndashimira Imana kuko twakoze ubukwe bwiza, abana bacu bakora ubukwe bwiza, narishimye. Abantu bose babaye mu bukwe, abaraha n'abataraha, Imana ibaheze umugisha. Ndashimira kutuba hafi, mwatanze ibintu byanyu, mutanga umwanya wanyu, nukuri uhereye mu gitondo kugeza amasaha twarangirije mwabanye natwe. Ndabashimiye cyane, Imana ibagirire neza, muzahore gutyo. Ubundi mwaza murera Fred ari wenyine, noneho gababaye babiri. Mwabonye umukazana, uyu ni umukazana wanyu. Jewe bishobotse ejo twataha tugasubira mu rugo, ariko ndababasigiye muzokomeze mubiteho mubarere. Imana ibaheze umugisha. Amen. Dufite amashimwe mu mitima kubw'urukundo Uwiteka akoze. Turangije uyu mwaka amahoro, ntacyo twatanze ntacyo twakoze. N'ubuntu bugeretse ku bundi twagiriwe n'Uwiteka Imana. Torero ryawe twarakubonye, abana bawe turakubona. Nubwo intambara zabaye nyinshi, wakomeje kutubera Imana. Nubwo intambara zabaye nyinshi, wakomeje kutubera Imana. Torero ryawe twarakubonye, abana bawe turakubona. Torero ryawe twarakubonye, abana bawe turakubona. Dufite amashimwe kubw'urukundo turangije uyu mwaka, ntacyo twatanze n'ubuntu bugeretse ku bundi twagiriwe niwe ukwiriye amashimwe, niwe wabikoze. Niwe ukwiriye amashimwe, niwe wabikoze. Niwe ukwiriye amashimwe, niwe wabikoze. Reka twongere amashyi dushima Imana kubw'uriya mwana mutoya, kubwa Fred mutoya.